Ko mba ndeba koko ufite ikibazo wigunze, uba wabaye iki? Ikibazo kiri none se Dudu ntabwo yagiye akadusiga? Dudu rero nta kibazo afite buriya mwana wawe, kuko yakigira uko bisa kose ntabwo twari kubiyoberwa, sibyo? None se igihe yagendeye kandi ukaba uzi ko yajyanye nimero ya wa muturanyi, ntiyari no kunaduhamagara basi atumenyeshe amakuru? Erega Mizero umwana wanjye, buriya wasanga yarabuze ukuntu abigenza, sibyo? Gufatisha telefone se buriya numva za Kigali, ubwo byamworohera mwana we? Ariko ndizera ko nta kibazo yagize. Ikibazo kirahari. Oya, izera, ariko ntabwo uzi ko yakubwiye ko azakuzanira na ka gakanzu? Kajya ka gakanzu gato. Maze nawe yakubwiye ko azakuzanira agahene. Mworora ngahinga nkeza. Badudu. Karame. Araje rati ngiye i Kigali utazi iyo igiye. Ego sha Debora, nuko nyine mba ndaje. Bwari ubuzima, papa yaradutaye, twari dusigaranye na mama. Ngayo nguko nyine, ubwo mba ndaje nje gushakisha ubuzima. Naratekereje mbona nta kindi nakora usibye kuza nyine gushakishiriza ubuzima i Kigali. Njyaga ndumva nyine ngo haba amafaranga. Ese mama wawe arabizi ko waje i Kigali? Mama arabizi, mama arabizi rwose. None se basi se papa wanyu se nibwo yaba ataye cyangwa yarapfuye n'ubundi? Isha nyine njyewe nadukuze, ubundi twakuze nyine tutabona papa. Dukuze? Dukuze n'uwahe? Dukuze ni murumuna wanjye tuvukana. Yari yasigaye mu rugo ikenehera, yego. Ariko rero noneho Madudu, musaza wacu numvise ko uze kuza kwitunganya, kujyana muri salo ujye gusuka, ajye no kugurira imyenda mishyashya. Muri salo iyi ngiyi tubamo? Oya, muri salo itunganya imisatsi yawe bakayigira, bakakugurira n'imyenda mishyashya. Si byiza se? Ayiwe, murakoze nukuri, murakoze cyane, murakoze, murakoze, murakoze ni ukuri. Sinzi ukuntu nabashimira. Noheli nawe Debora, ukuri mwambereye nk'abavandimwe sha, mwambereye abana beza. Oya, ntugire Na ikibazo musaza rwose. wanyu nyine muze kumunshimira, kumubona mbabona ari gakeya, ako nyine mwakoze, murokoze. Cyari bibaye menshi ntakubona, gusa nyine biranshimishije kuba ngeze aha ngaha, numvaga nkumbuye cyane. Okay, nanjye biranshimishije, nari nkumbuye kabisa. Ase nta kunkumbura kwawe ukamara n'iminsi ingahe yose utampamagara, ntuba mufite ikibazo koko? Umaze iminsi utamvugisha. Ntabwo byabura. Gusa nyine kuki utabigaragaza? Okay, mba ntegereje ko umpamagara kuko amayinite kuyabona ajya birangora. Kuyabona birakugora? Ese nta na bipu uba ufite ku buryo wambipa koko nkaguhamagara? Wapi, ntayo mba mfite. Ah, okay, birumvikana sha. Kugera aha ngaha nanjye birangoye, nubwo bitaba byoroshye, ariko umuntu arigomwa nyine, akaza umuntu akaba agashyize ku ruhande, agashaka uburyo yakegera umukunzi. Ni iki? Debora, Debora, iyi gasi haniya niko sha. Ngwino hano, haguruka. Bumbafu, ngwino hano musenzi. Ninde wakwinjije mwa runo rugo? Debora. Debora, haguruka, ngwino hano we. Debora, nuko Ndakubaza we, nakujya n'amenyo wewe musenzi, turi kumvikana, naguhekenya we gasi. Debora, uyu ninde? Gusa bro, uyu nguyu ni boyfriend. Caceka we, nakukupeturusha ayo marinete wambaye akagucamo wa musenzi we. We gasi hano we. We musenzi we, nyumva, ntega amatwi we, ntega amatwi we, naguhekenya. Sohoka hanze we, sohoka. Musaza waje. Sohoka Debora, sohoka nawe, gira vuba we, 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 we gasi iwanjye ingegera z'abahungu. Mizero we. Ihangane. Ihangane zacu. Onyoroketse hasi neza, Mizero. Yego mwana wanjye. Ese Mizero, washatse ukuntu ujya kwa Karori? Ugahamagara mukuru wawe mwana wanjye, ukamubwira ko meze nabi. Mwana we, ndababara, ndababara ahantu hose. Shaka ukuntu ujya kwa Karori Mizero, ugahamagare mukuru wawe, mubwire ko nenda gupfa we. Ihute, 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 ihute we, ihute, ihute. Wa mugani Rwaka, Rwaka. Ka gahungu k'inzobe. Uramuzi? Ese ndamuzi, umuhungu w'inzobe gutya. Ko wumva ari bogari? Oya, ndamuzi. Kwa Rwaka ni ugukomeza uyu muhanda, hanyuma wagera imbere uhita ukata. Uhita ukata ibumoso, sawa, haruguru y'umuhanda. Aha noneho iyo ugeze haruguru y'umuhanda uhita ubona nyine igipangu gihari. Ariko se uretse kumpisha, nta nubwo ajya gutelefona? Oya, nuko ntabwo ajya muri telefone. Okay, sawa, urakoze no kumbwira utyo. Sawa, murakoze. Ngiye kureba uko mubona.